nanjye nzicara mu madiva aha nzabona ubutunzi budashira aha mbonaho gutuza Carolina nka papa fina mu madiva nkwa gacupa nta gusinda mama soxi baju Carolina ufunge nawe inyuma batatwiba aka kanya ngifite urusenda nkiba muri ghetto ngicana kwiziko sindagura ghetto baby Shato baby fashanza kujya ni buraya nange nzurira indege eh na uzurira indege yeah nange nzurira indege na uzurira indege baby sanirira reka tugaruke mu buzima busanzwe Silvizo ni umuntu bayeho ate ameza ate ubundi abahe ewana Silvizo yibera Dubai like nyine ni umutwitsi ni umuntu nyine uhakora hagashya yep Yes, narababwiye nzakomeza mbibabwire nge ndi arafatika boy chat boy simplify kurikirana ibiganiro kuri channel yacu ya YouTube yitwa God TV show kugira ngo ubashe kujyana nibigezweho. Rero nagira ngo mbabwire ngo ndabizi muzabikunda. Yes, turi kumwe n'umuntu hano rekatangira twibwire. Afata umwana niba udafite budget iva ku mwana ababikora bimanukira bisomanira binyense burayiwe. Ayo ayo no more you Silvizo nk'ibisanzwe hey mwamwumvire rero ni wa musore wacu Silvizo Silvizo makuru ni meza meze neza bro ufite indirimbo hanza ngayiteye ubwo ntago iteye ubwo bahubwo iteye ubusambo n'ubushagarira ayaya umva ko bavuga ubushyuhe bakavuga samoya bakavuga igare bakavuga mikro bakavuga iki kwinyensebura buri yari ya jambo umusaza kiragi gitekerezo ni cyane Man, kira igitekerezo n'icy'abantu twese tuba turi muri studio hari ukuntu nyine ureba ibintu biri gukorwa cyangwa se activities ziri gusohoka ukabona nyine nta yawe irimo ukavuga atereka nihimbira ikintu cyanjye nkizana nyine nkubitaho kwinyensebura ni slang nk'izindi slang zisanzwe tu yawe shatse kuvuga iki kwinyensebura se kwinyensebura ni uburyo bwo kwifasha gusa nyine ni slang ni bwa buryo bwo kwagurura ururimi nyarwanda ngo rube runini cyane aho rarike bayihagarikiye musigaye noneho mufata ikinyarwanda cyanyu mwahimbye namwe mukakiza ikibazo nuko wenda cyaba ari kibi ubundi si ibintu byiza hari umuntu utabikunda je yes uyu ni Silvizo twamenye cyane mu makava agiye atandukanye noneho uretse na kava ajya naririmba ariko avuga ko hari umuntu muri Afrika umwe inspira kandi gukora kava bikijije siko bimeze ra yap umuntu biterike mu monde ngo nejo urumodo yap ni lor modo hari nabandi benshi ni urumodo urumodo rwengira ngo mwarwumwe Silvizo kwiganirira reka tugaruke mu buzima busanzwe Silvizo ni umuntu bayeho ate ameza ate ubundi abahe ewana Silvizo yibera Dubai like nyine ni umutwitsi ni umuntu nyine uhakora hagashya yap wambaye neza wambaye neza uri ni bya bintu uve kuri baba bahungu bawe batubeshya bro ni wa wundi nyine rega ngiye mane mbahereza ibintu by'ukuri apana kubabeshya ese we hari ikintu utabona nta kintu ntabona ngabambira ibintu uri kubona yambaye I saw ni I saw cha musaza nice watch kubitamo zose ibintu byose ni mama wararaye icango cyawe bakita ngo iki cyango cyanjye nyine ni kubitamo style yap rundam kubitamo bunduke wambare usirimu wambarira he nambarira muri manzi fashion style downtown yap manzi se arakwishyura uramwishyura bigenda bite sawa buri cyamama ariko kukishyura style ngiye nyine tundi nkora marketing imyenda kura hanze cyane ko yambika n'abastar cyangwa se imyenda ya danger nyina madrip ubona nkuko mpagaze durerere sibyo abantu bari kubireba abantu bari kubyirebera nkora marketing ya makampani akanyandika ubwo na ushaka ko dukora marketing baze tuvugane tuba twikire babona abagiri Silvizo kubigendanye na management muri muzika ye na kavaye bimeze bite management ubu ngubu ndi kwipapa nka ni mama yap ninjye management ni wowe nabandi mu minsi ishize wari ufite manager nari mfite abantu bamfasha ntago nigeze ngira manager umuntu wagufashaga se yagufashaga mu rwego rwo kugira ngo akubyaze inyungu cyangwa rwa mu byo kugira ngo wowe ubwawe inyungu zikuzeho byose ibyo byose uvuze yap byose nta na kimwe umwe mu basore batoya bafite batunze imodoka ariko igihe gito mu mujyi wa Kigali
Avuga uti ndi umwe mu basore batoya bafite imyaka mike yabujuje miliyoni 3 mu kwezi kumwe kuri YouTube channel. Imodoka se buri muntu wese abatunze imodoka bro. Je yaba ariko wayigendagamo abantu bayibona. Yap, nibyo. Twigarukire miliyoni 3 mu kwezi kumwe kuri YouTube. Wowe ubwawe wabyakiriye ute? Oh nabyakire nk'ibintu bisanzwe cyane yuko gahunda mfite nyine ikomeje ntago ari ibintu twakoze ngo duhite turekeraho ngaho kubera yuko ngiye target ahantu ninjiye ndahazi ngira ngo abibonye ko amakava yanjye yatangiye gukinwa kuri Arora TV ni ibintu ngomba kwishimira nabo nkanabashimira nyine harahiye n'ubundi hagiye gukomeza hashya ibintu bise twamamare imiriro yo mu kwinyenze urahari ahantu umutwika iriya ide ninde wayizanye mujya gukorera video iriya ide twari batatu ari njyewe na bitkira na nira team ya Jojo Blaze dushaka nyine ikintu twakoraho kuko urabizi abantu bakomeje kuvuga ngo ndi gukora parody ngariko ni ngerageze gukora umuziki wanjye so ngiye rero ntago nshaka gukora ibyo abantu bari kumbwira ngiye nkora ibyanjye abwo nkabikundisha abantu banjye wahirobenye kirangoma twakoze collab na Negji de General yaririmbye mu buryo bwe bwo mu buryo nyine bw'imiririmbire yisanzwe ariko ngenza muri za verses zanjye ni munda ari parody nabandi basa ni muraje mu babone benshi cyane kandi bazaza muri parody zanjye bundi dukomeze twiki ese kuri ubu ngubu nk'umuntu uzwi mu gihugu nk'umuntu ukora parody nziza umuntu ugeze kubigeragezaho ni mu kadafu Ranjara bigusi aya nago yabinsige bro narwo yabigerageje ntago yabyeru yavuze ko yakoze kava kandi kava na parody biratandukanye we yanditse ya nyine yafashe indirimba ya recoveringa ariko ngiye nandika song yange nkaba nanyuza muri mento cyangwa se muri melody runaka we nta yakoze kava ntago yigeza akora parody nawe niko yabigenje ariko uburyo yabikozemo ntago aribwo yigeza byita kuko ntago yarabuze hari indirimba wakoze parody yawe yakuvunye ya ni nyinshi mbwira imwe muri zo arimo nta wamusimbura akazamo Jerusalema indirimbo za Medi zikunda kungora cyane kubera iki aririmbira hejuru ibigande kuki iyo bijeho tuzitagura wikomereza aya ngiye mfite gahunda y'uko umuziki nyarwanda ngomba kuheka ku bitugu nubwo ndi umwe gusa nabonye n'abandi bari kuvuka nkaba nawambutsa amazi ngira ngo urabibona iyo nkoze parodi wenda y'umugande ubona ko bawikibenda bampostinga bashiba bagatera comment ndi umwe mu bahanzi batoya umuziki wabo trendinga mu bindi bihugu nta zindi mbaraga nakoresheje usibye nyine gutekereza nkavuga ati ikintu nshobora kugikora abanyarwanda bakagikunda ko nagikoze mu rurimi rw'ikinyarwanda n'abagande bakagikunda kubera ko nakavarinze indirimbo yabo so nyine niyo mpamvu nyine n'indirimbo zingane nzikora niza indirimbo zose nge nazikora nta nimwe njya nirimita wageze akaririmbo kame ducishirizo nubwo kakugoye nubwo ntago kakugora ko yaranje ku recording karavuga ngo ubwo mu kwa mbere njya kwa nyogokuru nibwo nabonye aho yapfurika kugafata n'umwanya muto ntawamutsimbura bisori me nago mba mbyibuka me nago watsimbura nyogokuru yeah uwo ni wa muhungu w'abanyarwanda Silvizo nyine tu ariko hari andi mazina nigeze kumva uri kuvuga ngo ni papa drip papa cyangwa dore ukuntu mpagaze reke ba peti babyitirira me ni cyangwa niki twambaye reba cyakoze nawe umunsi wateguye bro ngiye naga kopi nyine dore nyine uri umupampe bahite babibona uyu muhungu yambaye neza urabona kopi kawe naga kopi kawe kutunyoni warisobanukiwe ya reka nkubaze Silvizo umwanya wawe munini umara ukora iki nkufata ndi kumva music cyane cyane yo hanze kuko nyine ngiye nkora parodi kandi nirefera kuri melodi z'abandi bantu umwanya munini nkumara mu bintu bijyanye n'umuziki tu ngiza ngo nanga dusanze turi kuri set tugiye gukora video kavatuye ya gare ngira ngo n'abanyarwanda bazayisanga kuri YouTube channel yanjye yitwa Silvizo official ibintu dukomeze tube mama wararaye ni umwinyenseburo ngiye iryo jambo rikurivuga nkayitatseka abantu batarabona iyo ndirimbo bajye kwandu kwinyensebura barayikura kuri channel ya Decat umutwitsi nyine babalao ako iriya ndirimbo ashobora kuba ari wamenyemo amafaranga ya erega mani ubundi usibye ahanganye n'abanyamakuru bo mu Rwanda nyine ntago bakunda gushyigikira impano ziri hasi ariko uriya muniga ndabizi ko agiye kubakoma nese buriya katafashe Riderman cyangwa akoresha abandi bantu yakoresha abantu abona ko bashoboye bakiri down kandi twabikoze neza ubona ko igihangano cyacu cya trendinze abantu bagikunze
So kiraniji ni nyine tu ni projet ya Decade. Ese uja ureba ibintu by'ama interview cyane z'abandi bahanze? Yeah, ndazireba. Ibintu bya Rasine na Riderman uri kubibona? Sha man, winjana muri ibyo biboro by'abaniga bakera man. Nge ndi generation cyashye. Eh ariko na Rasine nayo ni mushashye. Ah ntago mbizi. Urazireba ubona witwa Skyto na papa cyangwa na herekare numva uvuga ngo babana. Gira ikintu bambwira aho babana. Man, ubu ngusira ko kiri kumbaza. Bo femu yabo yararangiye. Femu yabo yabizira interview yararangiye nta interview bazonye no gukora ngo zinarebwe. Kuko nyine barabahaze. Nge uza kumbaza ariko wabonye ibikorwa na soho isi nakubisa umuziki hanze kwinyenze burase. Ariko bo ubuze man nyine bari abaniga. Ubushize naravuze ngo iriya tala bafite y'umuntu sibyo bazase tuyibyaza umusaruro mu bundi buryo kuko nayo iratwika ariko nyine bagerageze banakora ibintu nyine bipushinga zira boro zabo ariko ufite nk'ama idee y'uburyo wayibahere wabahereza idee y'uburyo bayibyaza umusaruro ikintu giharirega nawe uracyumva subize ko YouTube CEO ama views ari kuzamuka ituhereza ibiceri interview zabo si zirebwa se nese bashinze nka company ya ma interview gusa nyine za ama interview azira comedy nyine bakora nyine abantu bakishima so uri kumva urumva abantu ubundi bajya babikurikirana bakabona umufungo bro aho kuyabitirira ibindi bintu ariko ni nabahanze barapa shanje nago mbizi pe wabundenganyije ntangoma yabo nimwe wari wabona ntangoma yabo nayo nabona gusa numva bavuga ngo nabasani ariko buriya nzazireba like na ari nge nzagira amatsiko ko abantu benshi bakunda kubambaza ariko undi kuki mubambaza kuki mubahambaza ko na gutya byangwe iki niki bose mba mbona muri mode imwe y'ibyangwe mode imwe mana bari abapeti baje mu gitondo zigiye nahereye koko njya kuri YouTube usacinge Silvizo uramenya Silvizo wariwe nabo baniga basacinge bareba ibintu byabo ariko nge ntago ndi muri essence imwe n'abari abapeti nge ndashaje mana Silvizo avuye muri Danger Zone Silvizo agiye muri Kasuko Record itandukanye ry'ibyo bintu bibiri niri bose nababyeyi ni mu rugo like yaba muri Danger Zone barandeze ngerageza gukura njya kuba muri ghetto Kasuku naho ngera ku yindi level ubu ngubu ndi muri senior group nibo abantu bari kumenamo ibiceri niki turi gufatanya ngewe buri muntu wese wumva ko twakorana ibintu neza tukumvikana wese turakora ntago bisaba ngo ninde niki like ejo nige wakumva ndi muri rock entertainment umufungo wamenetse so ntari bi njya hano hose bakora ibintu bizima yep Silvizo inshuti zawe za hafi ziri kuvuga ko ushobora kuba uri kubaka studio record yawe nibyo ndi kuyubaka zitwa gute se ni Silvizo style nyine ni za style ni Silvizo studio ni parody ndi kubaka studio izafasha abahanzi bakizamuka kuko men abahanzi bo mu Rwanda baba legenda barakuza ariko nta kintu bamariye generation iri hasi mu buryo bwo kuba babafasha kuzamuka ndi kubaka studio rero men TV sinawe ko nifite TV yanjye ku giti cyanjye se TV yanjye ni Instagram yanjye abazabikina nyine babona hahiye nkuko aba people bakunda ibintu nkora men nabo bazabareba abandi tubihorere studio ndi kuyubakira hari nani nageze mu nshuti zawe wenda zambeshya ariko niba babambwije ukuri oya studio irahari tuyirahari ariko ntago iruzura abwo mwa banyarwanda mwe twinyense bure mukore sub kuri Silvizo official kugira ngo mbona gaceri studio irangire vuba dutangire dukora amabara duhinduriye umuziki bari kugendesha biguru ntege naba nebe iri kubakwa he iratari ba kimisagara kavukiri wa baravanga ujya gutera uburezi arabwibanza ya parabwibanza niyo mpamvu nyine tu pasa tafashe studio ngo ayijyane zahe nahe akabanza akayishyira mu gatsata nkuko iyi muhanzi studio iri mu gatsata no yaravuze utireka ngomba kuyishyira mu town main ngomba kuyishyira mu rugo ku buryo mbyuka nkajya record erega no ngwara indirimbo ziri gusohokeramo nkingi kwinyense buraniho yakorewe muri studio yanjye ariko isohokamo amajingo ye yakasuka kubera ko ariho project twari twarayitangiriye nshimira na beat kira mungu wanjye tuba tumeze fresh te akigeye ngo telefone ni iki bro umva ikindi kintu ndi kwibaza cy'amatsiko ni kimwe Silvizo ubu ngubu ari kubaka studio ye urateganya kuzamura abo bana ryari ntago biri buze kurenza nyuma y'amezi atatu kuko ikintu kibura naho nyishyira hahamye ku buryo izagikora n'abandi bahanze kuko ntago narimita n'abandi
harabura ahantu heza nyishyira nyine hakaba ari ahantu wasura Silvizo ukavuga atahantu ni fresh ariko n'ubundi azaba ari Kimisagara nshaka gushaka nk'ahantu hari inzu muri etage hejuru ku buryo nawe uzajya uza ibintu ari neza agafirigo karimo ibintu bikonje vuga tarafati naramamaye kwa Silvizo mu bwami uri guteganya kubaka etage cyangwa n'inzu uzaza kubaka etage me ntago iyo revo nayo nagira ariko biri kwiroading yap no no indirimbo wakunze wakoze gakunda mu buzima bwawe wakoze usubiyemo uko kagendera kuri melody y'abandi niyi shakari zose ntagarimo abwo yembwira iyo ushaka mbwira iyo ushaka ko zose barazikunda abanyarwanda nta kintu banyimye pe indirimbo ngensora bro sora indirimbo imara iminsi bira abantu bayize baba bayize neza bandusha no kuyiririmba so rero ni nyinshi okay dukubitira akusha Nanjenzi chara mu madiva, aha, nzabo n'ubutunzi budashira, aha, mbona ho gutuza Carolina, nka papa fina, mu madiva, mwa gashpa nta gusinda, mama soksi baju Carolina, ufunge nawe inyuma batatwiba, aka kanya ngifite urusenda, nyiba muri ghetto, ngicana ku iziko, sindagura ghetto, baby. Shato baby fashanza kujya ni buraya nange nzurira indege eh na uzurira indege yeah nange nzurira indege na uzurira indege baby Silvizo igiharakaye abyagenze gute shangi ntago njye ndakara ntago njye ndakara ntago umwanya nawe ubona bro njye mba mfite ibintu byinshi mu mutwe no bahubwo uri kuntindira ngo njye gushutinga eh nyi sinye ndakara pe sinye ndakara igihe wishimye ushimishwa n'iki iyo nashyize umuzigo hanze uri kumva mfite nk'indi mizigo itanu ibitse irangiye video iri muri stock bijya bibaho none se bro ntago usura ko ndi gushutinga ntago se wabonye ingoma na abanyarwanda nabwiye ko ngiye gusura indirimbo yanjye none uhita ari kava ndi njyenyine nari nabahaye collab ndi kumwe na Bulldog atari kava none ubu ngubu ngiye kubahiriza song yanjye ku giti cyanjye yitwa ndahurira iri kuri channel yanjye yitwa Silvizo official iri premiere izajyaho tariki 18 video yararangiye n'ubu ngubu biri abantu batangiye gutanga comment n'ama like iri premium ntago igaragara ariko izajyaho neza official tariki 18 urumva iyo ngiye iriho n'ubundi gukora n'izindi stock ubundi yo yuzuye Silvizo mbameze neza nishimye yep Silvizo hari indirimbo ufitanye na dusaba imana Emmanuel ha ira ndirimbo yari iri kuntoroka bayita umunsi wundi umunsi undi umunsi undi dukubitira akantu gato Beba tanga umunsi wundi atanga umunsi wundi ngo ni yakamanura tabonye mura ha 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 chiktira kondom puktira chiktira uno ako bro yendi mundu yizanye nagaci atamanura tabonye mura agaseko like urabona umukobwa ubundi mena abakobwa bo muri generation yacu ntagashobora kugusekera mu mufuka ikofi yasamye reka muhitamo wanabanze ntaga gaseka ashobora kukamanura namula igitekerezo kiri handirimba cyaje gito igitekerezo like njyewe ubundi gahunda mfite ntaga ari gahunda yo kurimita abantu nkuko nyine njye ntago ndi umufana w'umuziki wo mu Rwanda ahubwo njye nza nkusura ibintu mbona biri kwangirika umuhungu wanyu dusaba Imana Emmanuel ngira ngo mvishe flow ya yakubise muri handirimba buriya niwe se warusanzwe uzi babwira ukuntu wamwumvisha mwabanyarwanda mwe dusaba Imana yararapye birandenga ngero nakomeje kumva abantu bavuga no mu nigara twika abantu baramuzi ariko twika mu bintu bitameze fresh ndavuga ataho kujya nanye nifatanye n'abandi bantu museke ahubwo nshobora kumufasha nkaba namwere ku murongo akoramo ibintu bikagenda neza abantu bakamubona mu yindi sura ndamufasha indirimbo ni nziza cyane ako si ya mbere mukoranye indirimbo zose dukoranye zose wagiye uzumva indirimbo twagiye dukora zose ni amahiti kwa murokore barahimana birirwa batongana nibarya inyama ngo zimara ifaranga kwa murokore ayabajyahe kwa murokore muyashyirahe ubwo abarokore babyumvishe Yes, uyu ni wa muhungu wacu Silvizo rero nagira ngo dusoza ugire ubutumwa ugenera abahanzi nyarwanda n'abantu bavuga ngo urashishura bataramenya gahunda uburimo abahanzi nyarwanda ikintu cya mbere nababwira bagira urukundo n'ubufatanye bareke gutumwanya mu bintu by'ama beef
gutumwanya mu bintu nyine by'amakuru sa dafite ikintu amaze bakore naba nebwe pe abanze bo mu Rwanda ntibakora ahubwo bahorana ubu beef ngo uyu ngafite ikibazo n'uyu ngo yakoze indirimbo yigurutse nyine bahora bajajinga ntago bita ku bintu biri gutumbagira abantu bashaka ahubwo bahora muri yo circulation y'iki y'ibintu bidafite umaro bafatanye bagira urukundo ikindi abantu batarasobanukirwa parodi nimba parodi zanziri gukinwa kuri televiziyo y'igihugu sibyo ubwo si kindi gisigaye niki bemeye abanyarwanda bakunze ibintu byanjye barabisaba sibyo ngiye utagira ngo wenda ni none kwikina sibona ka ngara abantu babaze ko ntago mukundi ibihangano byanjye simo bikunda none se subwa mbere tubonanye duraba naba people ni naba people yep naba people men nabandi bose bahamagara abantu bakunda ibintu byanjye so nta kibazo meze neza ikindi kintu nabwira abanyarwanda ndabakunda bamfashe studio yanjye izamuke fashe barumuna banje sibyo kumfasha rero ntago byaba ari inkunga y'amafaranga nta kibazo inkunga y'ibitekerezo nari bariko cyane cyane kumfasha kwa mbere no gukora subscribe kuri YouTube channel yanjye Silvizo official bagakurikirana ibintu byanjye bagakora share umundi tukimanukira dusezere nakaririmo twarakuze tumenye ubuzima barumuna banje bose ndabahahira wadusize nanisambu nanaho kurara imyaka iba icumi dukubitwa oya papa oya twarakuze iye oya papa oya twarakuze iye yes ni Silvizo wanyu rero ndabizi muzabikunda wayase